Kurira mu mbuga. Imana ishimwe, ndabona hari icyo Imana iri gukora mu bwoko bwayo. Tugiye gusengana Imana. Haleluya! Ariko hari agacu ko guhinduka, hari agacu ko guhinduka, hari agacu ko guhinduka ku bamenye Imana, hari agacu ko guhinduka ku bizeye Imana, hari agacu ko guhinduka ku babanye n'Imana neza, hari agacu ko guhinduka ku bantu bisunze Imana, bakareka byose bakiringira Imana. Hari agacu ko guhinduka. Imana. Muraho neza, abakunzi ba Alliance Official. Amahoro y'Imana bane namwe, ubuntu bw'Imana bube hagati muri mwebwe. Mfashe umwanya nshimira wowe wakanze subscribe, ukadushigikira, ukadutera inkunga, ukifuza kuba umunyamuryango w'abantu bagize Alliance Official. Ni ukuri kw'Imana, Imana iguhereza umugisha, Imana ihaze kwifuza kwawe, Imana yo mu ijuru ijya ihora ikundebera. Mwami, umva mbese mbuze icyo navuga. Ndabashimiye, ndabashimiye cyane bimvuye ku mutima. Imana ibahereze umugisha. Ni ukuri, bujya kubona umuntu ugushigikira, kubona umuntu ugutera inkunga, kubona umuntu ukubwira ngo komera, kubona umuntu ukubwira ngo mwana wanjye nkuri inyuma, ibyo ni ibintu bigoye kubona umuntu yagushigikira. Ni ukuri, hari igihe twizeye abantu baradutenguha. N'umuririmbyi yabivuze ngo abizere ngo abiringira abantu barabahemukira, ndetse babanga amaso bakabakoza isoni. Ni ukuri kw'Imana, mwebwe muri inshuti nziza. Imana ijya ibamera umugisha, Imana ijya ibamera umugisha. Ni ukuri kw'Imana. God bless you, God bless you. Aho uherereye hose, waba uherereye hanze y'igihugu, waba uherereye mu gihugu, ni ukuri ko Imana iguhereza umugisha aho hantu aho ariho hose uherereye, ukaba udushigikira, ukadukurikira. Imana ikumera umugisha. Tugiye kuganira amagambo y'Imana ari muri Daniyeli ibice 3, umurongo wa 25. Amen. Ariko nkuzaniye amagambo y'ihumura avuga ngo biracyashoboka, humura, biracyashoboka. Imana ishimwe. Aya ni amagambo y'Imana yo kudukomeza. Umutwe nayahaye titre ivuga ngo humura, biracyashoboka. Ibyo ubona nta nzira, hari ukuntu Imana ijya ibigenza ikaguhereza inzira. Ibyo ubona nta shusho, hari igihe Imana ijya ibigenza ikaguhereza ishusho. Ibyo ubona bya bindi byose, Imana ishimwe, bya bindi ubona bidahari, hari Imana igize ikabirema. Bya bindi ubona mbese bidafite uburyo, hari Imana igize ikaguhereza inzira binyuramo, ikakubwira ati mwana wanjye, biracyashoboka. Amen. Tudatinze, reka dusome amagambo y'Imana ari muri Daniyeli ibice 3, guhera ku murongo wa 25. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ba Saduraka bajugunywa mu itanura ntibashya. Imana ishimwe. Ngo ba Saduraka bajugunywa mu itanura ngo ntibashya. 25 handitswe ngo arababwira ati dore ndareba abantu bane, Imana ishimwe, babohowe bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Nebukadinezari yigira mu muryango w'itanura ry'umuriro ugurumana, aravuga ati yemwe ba Saduraka na Meshaki na Bedenego, mwa bagaragu b'Imana isumba byose mwe, nimusohoke muze hano. Hariho akitso. Nuko Saduraka na Meshaki na Bedenego bahera ko bava mu muriro, maze abatware b'intebe n'ibisonga byabo n'abanyamategeko n'abajyanama b'umwami baraterana, bareba abo bagabo, basanga umuriro utashoboye kugira icyo ubatwara, kandi umusatsi wo ku mitwe yabo utababutse, n'imyambaro yabo ntacyo yabaye, habe ngo wakumva umuriro ubanukaho. Aya ni amagambo y'Imana dusomye. Uraza kuyasoma neza kugira ngo uyumve neza. Ni amagambo y'Imana ari muri Daniyeli ibice 3, guhera ku murongo wa 25. Izi ni inkuru z'abagabo batatu dusomye ngo Saduraka, Meshaki na Bedenego. Imana ishimwe. Izi nkuru z'aba bagabo murazizi, ukuntu bajyanwe ari imbohe, ukuntu bajyanwe mbese b'abanyazi. Icyo gihe bari bagiye kunyaga igihugu cy'iwabo, ngo barangije nabo barabazana, ngo maze babageze ibwami. Baravuga ati rero umwami ashiraho itegeko yuko bazajya babagaburira neza, inyama nziza bakayirya, mayoneze nziza bakayirya, byose by'ibwami bakabibonaho. Imana ishimwe. Nkuzaniye amagambo y'Imana avuga ngo humura, biracyashoboka. N'ibyo ubona nta nzira, hari Imana igize ikaguhereza inzira, ikaguhereza formule y'ukuru mbese wabinyuramo. Imana ishimwe. Ngo abagabo barangije, ngo umuntu wari ushinzwe kubagaburira ngo aragenda arababwira ngo bwa mbere aragenda abazanira ibiryo byiza, abazanira ibiryo umwami agomba kujyaho, kuko nibyo bari bategetswe kuba kujyaho, kugira ngo ikindi gihe bazabemo abantu bakomeye, ndetse banakorera icyo gihugu bagiye kubamo abacakara, icyo gihugu bari babashimusemo. Imana ishimwe, kandi Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ngo barangije, abagabo babwira uwo nguwo wabaherezaga ibyo kurya, arababwira ati: "Rero ko twisabira ikintu kimwe, twebwe ntabwo tuzigera." Imana ishimwe. Ngo bari bakoze inama, ngo barangije ngo basenze, ngo bari mu mwuka bashize hamwe, ngo barangije baravuga ati: "Twebwe abasore biri hirya ntabwo tuzigera twiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, kuko iyi Mana twarayisenze, iyi Mana dufitanye igihango yuko no mu bihe bigoye, no mu bihe bibi, tutazigera tuyivaho, tutazigera tuyitererana." Ya haleluya, Imana ishimwe. Baravuga ati: "Twebwe hari igihango twagiranye na Nyir'ijuru, hari igihango twagiranye n'Uhoraho, haleluya, yuko na hahandi tubona nta nzira tuzakomeza kuyiringira, na hahandi nubwo yadutererana ariko tuzakomeza tuyiringire." Imana ishimwe. Icyo nkusaba ni ukwizera, icyo nkusaba ni ukwizera gusa, ukizera yuko na bya bindi itarakora yabikora, ukizera ko na bya bindi ubona byanze, ukizera ko na cya cyifuzo umaze igihe usengera, ukizera yuko iyi Mana yonyine yaza ikagisohoza, kandi yagisohoreza kwiyubahisha. Yizere gusa. Ngiye kukubwira ngo yizere gatoya gusa, urebe imirimo n'ibitangaza Imana igukorera. Ngo barangije, abo bagabo ngo barabazanira ibyo kurya, ngo babwire ngo wowe baservingaga ati: "Twebwe turakwigira, tubabarire gusa." Amen. Ati: "Byibuze ujye uduhereza udushimbo n'uturongorwa, abe ari byo twirira." Amen. Udafite Mwuka Wera, udafite Mwuka Wera, n'ikintu cyishe abahanuzi b'iki gihe ni inda. Ni ukujya gusengera umuntu, yabanza akaguhereza inyama, akaguhereza mayonnaise, akaguhereza amafiriti, tayari ni ukuguhanurira ibyiza gusa, ibitangaza gusa. Amen. Ariko umuhanuzi nyawe ntabwo aba yemerewe kujya ahantu yagiye gusengera. Imana iduhana umugisha. Ngo nuko maze ngo barambwira ngo tugerageze gatoya gusa, uduhereze ku dushyimbo n'uturongodwa. Arangije uwo mugabo aratsemba ati: "Umwami abimenye yanyica, kuko yanegetse kubahereza ibyo kurya, bya bindi umwami ajyaho, bya bindi bashizemo ibirungo, bya bindi byiza bibatera gushisha, bibatera mbese bibatera imbaraga." Ngo barangije baramubwira: "Tugerageze byibura mu cyumweru." Imana ishimwe. Ngo tugerageze mu cyumweru kimwe, ngo nusanga twananutse, ntabwo ugasanga hari ikintu twabaye, ni ukuri kw'Imana ibyo bijyo tuzabijya. Aleluya. Bari bizeye ibitangaza by'Imana yabo, bari bizeye ko iyi Mana ari inyembaraga, ko iyi Mana iyo yivuze abagabo baraceceka, iyo ihagaze mu rubanza abacamanza baraceceka, kuko niyo mucamanza mukuru iyo yaje kwivuga. Bwira Imana yongere yivuge ku buzima bwawe, bwira Imana yongere yivuge ku buzima bwawe, nirangiza izigutegekere. Amen. Ngo ku munsi wa mbere ngo bazanira twa dushyimbo, ku munsi wa kabiri, ku munsi wa gatatu, kugera ku munsi wa karindwi, icyumweru kirashira, ngo bari kwirira udushimbo gusa n'uturongodwa. Biragoye ko umuntu w'iki gihe wamuhereza inyama nziza, inkoko nziza isize neza, ifi nziza n'ifiriti, akakubwira ngo bubirese. Ni bakeya bari kubishobora. Amen. Ariko naje kubabwira imbaraga z'Imana, naje kukubwira imbaraga z'Imana, naje kukubwira ya Mana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Na iyo niyo Mana naje kukubwira. Naje kukubwira Imana ikura umuntu mbese haleluya, ikura umuntu mu bugumba, abana bagatamba mu mbuga. Naje kukubwira Imana itanga ubuzima hahandi babona nta bugingo wari ugisigaranye, Imana ikaza ikakongerera umwuka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngo maze ngo icyumweru kirashira, ngo wa mugabo kuza ngo asanga ngo barabyibushye. Amen. Ngo abona ni abagabo batohagiye, abona ni abagabo bashishe. Amen. Umutezi w'ikorasi aravuga ngo: "Nimuze tunambe kuri Yesu." Ngo: "Nimuze tunambe kuri Yesu." Ni ukuri kwibara, muze tuyinambeho, muze tuyiringire, ntabwo izadukoza isoni. Nubwo wakubitwa, upfa kubura uko uziriye Imana, isaha n'isaha izagutungura. Umuntu wasenze aratungurana, umuntu wasenze atungura iminsi, umuntu wasenze ajya atungurana. Upfa kuba ubirimo neza, utabijandarika, iyi Mana igiza ikagukinira finale. Amen. Ngo barangije ngo baba aho ngaho. Imana ishimwe. Tugere kuri uyu murongo wa 25 twasomye. Ngo arababwira ati ngo: "Ndareba abantu bane." Imana ishimwe. Amen. Ngo barangije ngo Saduraka, Meshake na Bedenego ngo barahizwe muri icyo gihugu kuko umwami yabakundaga. Ngo barangije ngo abantu babagirira ishari, ngo babwire umwami ati: "Mwami, dushingiye ukuntu tukubaha, dushingiye aho wadukuye, dushingiye ibyo wadukorera, duhisemo kuzajya tukuramya, duhisemo kugupfukamira." Imana yacaga icyubahiro. Ariko kwari ukugira bagerageza abana b'Imana, kwari ukugira babone uko babatsinda, babone uko babikiza. Ariko ndagira ngo nkubwire, nta wavuma uwo Imana itavumye, nta n'uwavuma uwo Imana yahaye umugisha. Ngo umugabo umwe yigeze abwira Baramu ati: "Ngwino njye kukwereka abantu mvumira." Ngo arangije ngo aragenda, ngo maze agezeyo aravuga ati: "Bariya abantu." Haleluya. Ngo Baramu agiye kubavuma, ngo baheshe umugisha. Aravuga ati: "Navumane uwo Imana itavumye, narakarirane uwo itarakariye." Ngo ahubwo ngo: "Icyama nkasa nkabo bariya bamugisha, bariya abanyamugisha ntabwo bavumika, ntabwo bavumika." Ndagira ngo nkubwire, ntabwo tuvumika, ntabwo tuvumika. Twasezeranye n'Imana, twasezeranye n'Imana ko no mu bihe bigoye izatugenda imbere, ikatuyoboza amavubi. Twasezeranye n'Imana ko no mu gihe tugikomeje gusenga kizatugenda imbere, ahataringaniye ikaharinganiza, inzugi z'ibyuma ikabicagagura, ikaturemera igifatika, ikaduhereza ubuzima. Amen. Imana ishimwe. Ngo Baramu agiye kubavuma, ngo arabitegereza cyane, ngo aravuga ngo: "Ahubwo icyama nkasa nkabo." Ngo bari abanyamugisha kuko ntabwo bavumika. Ndagira ngo nkubwire, ntabwo uvumika. Uko byagenda kose, uko baterekera kose, uko bagucira akanzu kose, uko bagucira akobo kose, hari Imana igiza igaca akanzu aho abantu babona byarasibanganye, Imana ikitamurura. Amen. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ngo Baramu, haleluya, nimuze tunambe kuri Yesu. Nta muntu wayisunze ngo akorwe n'isoni, nta n'uwayiringiye ngo imuteze abantu, kire kuba mu masezerano ari nta mpamvu. Ngo maze ngo barangije ngo baravuga ati, babwira umwami, abo ngabo bashaka kugambanira bene data, ngo baravuga ngo: "Tuzajya tugupfukamira." Ngo ndetse ngo n'umwami arabyumva, ngo yumva ni iby'igiciro kinini, ngo yumva arishimye. Ngo arangije ngo nawe abisinyaho, aravuga ati: "Umuntu utazubama ngo andamye, haleluya, azatabwa mu rwobo rw'intare." Amen. Ngo birangiye ngo umwami ngo baragenda bacukura urwobo runini, ngo barangije bashiramo intare. Ndetse Bibiliya iratubwira ngo izo ntare bazicisha inzara. Amen. Ngo izo ntare bazicisha inzara. Amen. Bareke ibyo bakora byose, inzira zose banyuramo, uri umunyamugisha. Ni ukuri kw'Imana. Uri umunyamahirwe. Ubundi kuba waramenye Imana, uri umunyamahirwe. Kuba byibuze warashoboye kuvuga ati: "Mwami Yesu, nzi yuko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe." Iryo sengesho ryonyine riraza rigaritagura ya misozi. Isengesho rirakora, bene Data. Isengesho rirakora. Isengesho ni ubuzima. Isengesho ni byo. It is everything. Isengesho ni buri kimwe. Isengesho ni buri kimwe. Upfa kwiringira iyi Mana yonyine, ukayizera nk'umutabazi, ukayizera nk'inyembaraga. Aleluya! Ngo maze ngo barangije ngo maze gucukura urwo rwobo, ngo barangije ngo batera ngo bavugiza ngo ni nk'uko bavuze ifirimbi. Amasaha yo kubabira umwami ngo yarageraga, ngo maze ngo kugira ngo baravuga bati: "Uko byagenda kose, uko icyo mwakora icyo ari cyo cyose, niyo amen, ntabwo tuzigera dupfukamira izindi mana, ntabwo tuzigera twubabarira ibigirwamana ibyo ari byo byose, usibye Imana imwe yo mu ijuru, ya yindi ivuga bikaba, yategeka bigakomera, se w'imfubyi, umugabo w'abapfakazi, Imana itajya iduterana mu byago no mu makuba. Iyo niyo tuzapfukamira, kabone n'ubwo itadukiza, tuzapfa tuyiringiye." Bari bafite kwizera guhambaye, bari bafite kwizera guhambaye. Imana ishimwe. Ngo maze ngo igihe kiragera, ngo barangije barabafata, ngo ariko umwami yarabakundaga cyane, ngo ndetse abona yuko abo bagabo nta kindi bashakaga ari ukurwanya Saduraka, Meshake na Bedenego. Amen. Ngo maze ngo umwami aravuga ati: "Nta kindi nakora, itegeko narisinye, mugende babate mu rwobo." Haleluya! Ngo icyo nkundira Imana rero, Imana barakwanga ikakwemera, baraguca nayo igaca akanzu. Amen. Iyo ndi kuvuga iri jambo, mba numva nuzuye izindi mbaraga, mba numva nanjye nongeye kwizera iyi Mana, mba numva kwa kundi nayizeraga byongeye kwikuba. Imana ishimwe. Ngo barangije ngo barabajyana, ngo barabajyana. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngo maze ngo barabajyana, ngo barangije ngo babajugunya mu rwobo rw'intare. Haleluya, haleluya! Ariko iri jambo ry'Imana rirambwira ngo iyo ugeze ngo mu ntare, ngo haleluya, haleluya, ngo niwe ntare nkuru. Amina. Ngo ni intare yo mu muryango wa Yuda, igishitsi cya Dawidi. Haleluya! Iyo ageze mu bagabo, haleluya, haleluya, niwe mugabo mukuru. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aba se w'imfubyi, iyo ageze mu bapfakazi akaba umugabo w'abapfakazi. Imana ishimwe, ibera hose icyarimwe. N'uwo mwijima urimo, Imana irawuzi. Agahinda ufite, Imana irakazi. Uburwayi ufite, Imana irabuzi. Ubukode bwakumazeho igihe kirekire, Imana urabuzi, Imana irabizi. Icyo kintu washize ku isoko ariko kikanga kugurwa, Imana irabizi. Imana izi akazi uri gusengera, Imana irabizi. Naje kukubwira ngo ibyo waba urimo byose, agacu waba urimo kose, Imana izanye agacu ko guhinduka ku buzima bwawe. Haleluya! Ndabonaga haleluya, aracyariho. Yesu aracyariho. Urupfu ntabwo rwamuheranye, aracyariho. Yesu aracyariho. Haleluya! Umwami aracyariho, aracyariho ngo aturwanirire, aracyariho ngo adutabare, aracyariho ngo aturengere. Reka mbabwire, muri uku kwezi kwa 12 ndabona Imana isibanganya imva zari zasamiye ubwoko bwayo. Imana ishimwe. Muri uku kwezi Satani yari yasabye ibitambo byinshi, ndetse harimo n'ibitambo by'abantu basenga, ariko Imana isibanganyije imva mu izina rya Yesu. Ndabona Imana irengera, ndabona Imana itabara, ndabona Imana itegeka, ndabona Imana ivuga bikaba. Ndabona hari icyo Imana iri gukora mu bwoko bwayo. Ndabona Imana itambagira. Ndabona hari. guhinduka, hari agacu ko guhinduka, hari agacu ko guhinduka ku bamenye Imana, hari agacu ko guhinduka ku bizeye Imana, hari agacu ko guhinduka ku babanye n'Imana neza, hari agacu ko guhinduka ku bantu bisunze Imana bakareka byose bakiringira Imana. Hari agacu ko guhinduka. Imana ishimwe. Hari agacu ko guhinduka, hari agacu ko guhinduka ku bantu basenze, hari agacu ko guhinduka ku bantu biringiye Imana. Tugiye gusengana, tugiye gusengana, ariko hari agacu ko guhinduka. Uri Imana Data wa twese mwiza, haleluya. Tumaze kukwiringira, tumaze kubona kuri Imana ishoboye byose, tumaze kubona kuri Imana itagitinya, twongeye kukwizera. Ababyeyi barakwizeye, abasore barakwizeye, abakobwa barakwizeye. Bakwizeye nk'Imana ishobora byose, bakwizeye nk'Imana mutabazi, bakwizeye nk'Imana ya yindi iseruka aho abantu bataseruka, bakwizeye nk'Imana ivuga aho abantu bacecetse. Turakwizeye, ngwino usibanganye inguma, ngwino usibanganye inguma, ngwino umara agahinda ababyeyi, bayitanga akazi kuba gakeneye mu izina rya Yesu. Ngo nta ntwaro bacuriye kuturwanya izagira icyo dutwara. Imana ishimwe. Bishatse kuvuga ngo ibyo bakonikoni byose bakora bizaba ubusa, kuko nta ntwaro bacuriye kuturwanya izagira icyo dutwara. Imana ishimwe. Mwami, twaba turi kugusenga kugira ngo uze utwumvire ibyifuzo muri uku kwezi kutararangira, ukwa 12 kutararangira, twinjire mu wundi mwaka mu mbyino z'abanezerewe nk'abantu bagusenze. Urakoze, urakoze kuri Imana ibanye natwe, urakoze kuri Imana irengeye. Mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu duhana umugisha. Abantu bifuza ko dusengana, mwandike izi nimero: 078, oya, 079 38 01 567, 079 38 01 567. Imana iduhana umugisha. Ni ukuri pe, wongere wizere Imana. Ni ukuri kw'Imana, hari Imana igiye kuza guhindura. Hari Imana, Mana nyagasani, ndi kwiyumvamo mbese icyakwereka ukuntu ndi kubyigana muri njyewe. Ndi kubona hari ubutabazi Imana itanze, ndabona hari ukubohoka Imana itanze, ndabona hari inguma Imana isibanganije, ndabona hari ibikomere Imana isibanganije. Imana ishimwe. Wowe yizere gusa, ibindi biharira Imana. Imana ni rubasha. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, amen.